Remove. Muri iyi minsi nsigaye numva ngo ntabwo wakundana n'umuntu mudakora sex. Wowe wahisemo kujya ukoresha icupa. Ese Mary, mu by'ukuri ufite imyaka ingahe? Ndi hafi kuzuza imyaka 23. Na kiriya cyobo nabonye kingana kuriya, rubanda rurarema. Ese mu by'ukuri ni rogari wacukuye, ni umufurege w'amazi, noneho harimo inyama y'umutuku wayona igitabagwe? Reka ibyo tubyihorere, jya inama ugira abantu. Ariko inama nagira abantu, mpereye ku bahungu nk'uko nabivuze. Turakwiyamye mbesire makasi krokodile, turakwiyamye witugira inama. Wagira inama na rura rwawe rungana kuriya wowe, nta soni? Ubu se imyaka 23, icyobo kingana kuriya wagikuye agana hehe? Ushaka kugira inama abahungu, witugira inama, turakwiyamye. Emeri, reka tubireke. Ubundi mu by'ukuri bya bintu twabonye nibyo cyane, ntabwo ari byo? Ibyo ni ibintu bikenerwa mu buzima. Anabyemera, nakabuze umukobwa wacu. Ariko aho kugira ngo uyu munsi uze ubikorane nanjye, ejo ugende ubikorane n'uyu nguyu. Wahitamo gukoresha icupa, niko uvuze? Ibwirira abantu amazina ukoresha kuri Instagram bajye kugufuronga, ujye twira video zimeze kuriya z'imisate. Wa mukobwa ufite umusate, ndishaka amazina ukoresha kuri Instagram nijya kwirebera imisate yawe. Amazina yanjye kuri Instagram banyita Baby Emily, mugende mufollowinge. Nyamuneka tujye gufuronga Emeline turi benshi. N'abatarabona iyi video mumfollowinge, mwandike ijambo muri comment "done", ubone kubita ikilink ryo kwirebera. Mbega umusate, mbega umusate! Katonda wanjye! Banyagwa, please remove.